None se nkuko bavuga ubona ko ashaje? Gusaza se, gusaza nikize. Ni kuvuga ngo aramutse atabyaye wowe wabigenza gute? Ibyo ngibyo ariko ni ibintu mwihangiraho. Ntabwo kutabyara se hari impamvu igaragaza ko umuntu atabyara byagenze bite? Ibazo byose uri kumbaza nicyo kintu cyatumye uhamagara kugira ngo tugane. Sinzi impamvu ugumye kumbwira icyo kintu. Ubwo ni ubucucu kandi ni hari impamvu Imana yampaye Jane, ari n'impamvu yampuje nawe, hari na byinshi duteganyiza kandi impamya ko ari byiza. Wingirire impuhwe kuko ibyo byose bijya kubaho nari mbizi. Ibyo byo kumva mani ntubyumve nabi, naguhamagaye nshaka kwisanzura ngo nkubaze kuri buri kimwe cyangwa ku byo ubuse nange nkubaze tuganire n'ibindi ye kuko aho ngaho bisa nko ntandwa ari kwinjira no gusesera mu buzima bw'umuntu. Uburyo cyari kubikubaza ku mugani wawe hari igikomere ufite runaka. Umuhungu ngewe sinjya nca ku ruhande iyo mbabaye ndabivuga sibyo shikiro sarambabaje. Umugore mwiza umuhabwa n'Uwiteka uri wawe wamuhawe n'iki bivuge ngo uri hari umuntu uri kugucuruza cyangwa uri kwicuruza aho bwa gende ku isoko ngi bwanje nyine nshaka ngo nsobanure neza na abakomisiyoneri nshaka mube hafi nkurangire ngiye nakurangira pe no ibazo bandangiye. Yes way nakurangira baba rero nshakunda nyakuri wirangiye ntago biri umva baba rero ntubyumve nabe. Gasaro TV bakunzi ba Gasaro TV tubahaye ikazo merereye impande n'impande ndetse tunabashimira mwese mwakoze subscribe na utarayikora. Ni umwanya mwiza niba ubona ibiganiro byacu ari byiza. Ndabasoje cyane rero abari mu Rwanda, abari muri East Africa ndetse n'abari muri diaspora. Ni ukuri ndabakunda cyane kandi muntera imbaraga umunsi kundi. Uyu munsi rero mbafitiye abatumirwa, ni abatumirwa babiri harimo uwo bita Kiroso ndetse nande wundi Promess. Yeah, Promess rero muramuzi hani wacu ndetse na Kiroso muramuzi. Uyu munsi rero impamvu nabazanye niyihe, nabonye ari ikiganiro twakoze ndetse murabizi ko nabasabye imbabazi aho nababwiye ko ikiganiro wenda kitabashije amajwi yayo kuvuga neza, nyuma mbona muri kuguma mukinyishyuza muri benshi. Ndavuga aba bantu reka n'ubundi nongere mbahuze. Hanyuma Kiro, uyu munsi ubyakira gute kuwe na Promess kandi warabyifuje? Ni byiza cyane, ni iby'agaciro. Hanyuma Promess ubyakira gute we kubuhuye n'umuntu bita Kiroso? Byambyakiriye neza. Najyaga mubona social media atwika yarahakongoreye rimwe, ariko nabyishimiye. Burya hari ukuba uba uzwi ariko akaba hari n'abantu bifuza guhura nawe. Nanjye nari umwe nanjye mu bifuza guhura na Kiroso. Kiro, umuntu wita Promesse umuziho iki? Promesse umuziho umuntu w'umupatro cyangwa w'umupapa. Nubwo bitaraba ariko ari mu nzira zabyo. Ntabwo nabyaye. Yego. Yaravuze ngo akuze nk'umupapa. Yambeshyeye rwose. Banyarwanda mvuze ko ari mu nzira Banyarwanda Banyarwanda kazi rwose ari umwana nigeze muri ka nkavuga ngo okay ubwo ni shushu mariage. Okay, cyongereza kira cheri mariage. Okay, hanyuma Promess muri bitakiroso muzihiki? Ibyo byose urambwiye ati najyagamo na social medias, nawe ushobora kuba umufiteho umunosiyo cyangwa se ari cyo umuziho? Kiroso yaratesetse. Kiroso ebana ibintu byo gutera ivi byamukoze niyo kintu muziho, ariko yihangane bibaho. Ubyakiriye gute kuba iniga mu ngenzi yawe uri kuvuga ati Kiroso yaratesetse? Buriya yarabibonye kandi ko yabibonye n'ubundi niko byagenze. Naratesetse, narababaye ahubwo. Wenda bivuge no muri iyo sansi. Narababaye cyane mu rukundo, narababaye, narababajwe. Yego. Hanyuma ukibona Kiroso ni cyo kinagutunguyeho? Urabona ari Kiroso undi wari usanzwe ubona cyangwa se urabona hari ikindi kintu agutunguyeho muhuye amaso ku yandi? Kiroso mba waratangaje. Burya ni umusore, umundi musore uhagaze gutya ushima Imana ufite Kiroso nk'icyo wagira ngo ashyiramo bureba. Mbona namukundiye uburyo aganiramo, umwana mwiza byatari.
namaze kuba yamaze kuba inshuti yanjye nanjye namaze kuba inshuti ya kamera ya ni byiza cyane hanyuma promesse uko wajya umuntu ubonye ari kameze cyangwa se utunguwe n'iki ah promesse nanjye mbonye ari umuntu ari sociable turi behind na nkigera hano mu kanya gatoya twatiri kuganira habona n'umuntu sabana utera story ya nabonye ari umuntu mwiza kabisa yego hanyuma pome kiroso n'umusore wifuje ati uzamuze na promesse iyo umuntu ateye intambwe akavuga ati umuntu uzaduhuze wo byakira gute muri wowe hari benshi ibyo byose azi kuri chano yacu ariko akareba muri babantu bose agaturamo umuntu mwitwa promesse ni ibintu nkunze cyane burya ari kintu imana igivuga ngo imana iyo yagutunze urutoki cyangwa sinkoni ewana byose birakunda ndashima imana ntabwo buriya nawe ari we eh hari impamvu imana ya mu ya mudu ya duhuje burya iyo uri mu bantu ijana ukabona umuntu ateye akabuye akaba ari we kagwaho aba ari amahirwe akomeye ni kigaragaza ko buri uretse wenda usibye kiroso wenda ari nabandi wenda bazagenda bagaragara mu uko bizagenda so tuzagenda tubana usibye na kiroso biranunguye nago nari nzi ku mustara fanundi kuko wumva aragufana akageza wayisize amarangi ariko nayisize ku mutima n'umufana ya nkuko bivuze nyine amarangi narayisize ku mutima ni byiza rero nyine nibyo nari nkomeje mvuga nabikunze cyane ni iby'agaciro asansana madamu se yarahamize neza Yohana arao kabisa. Yashima Imana meze neza. Amena. Hanyuma kiro kuki ubundi nawe nyikubaza watekeje guhura n'uyu musore. Hari abandi benshi bari kumubwira ati uzamuze n'uyu muntu. Ni cyo kintu cyabigukururiye nyine ukavuga ati reka uyu aba ari noneho nahura nawe kurica no kandi nziko benshi mwagiye muhura cyose munavugana. Ya Sandi buriya rero nibyo nanjye nibyo wenda mvuge nkuko yarari kuvuga. Na mahirwe umuntu yishima yishikira naravuze nti kubera ko uyu promesse namubonye kuri ku Gasaro TV kandi Gasaro TV kaba ari inshuti zanjye naravuze nti ndashaka ko muzamuza na promesse kuko hari byo namubonyeho byinshi hari byo yanyigishije n'ubu ngubu hari nibyo agomba kunyigira no kumureberaho mbega yateye intambwe nziza niko nabivuga ntago biba byoroshye burya gufata icyemezo nka kiriya ndaza kubisobanura hejuru wenda hari n'ibibazo ndibuze kumwibariza ubwo rero gufata icyemezo nka kiriya ngewe ibyambayeho mwarabibonye we yenda byahise bikunda ndaza kumbaza nibanga yakoresheje wihangane ya ni byiza cyane burya uravuze ati mufiteho n'ibibazo byinshi n'ubundi reka ndeke kugutindira cyane kandi nawe wafuje guhura n'uyu musore rwose navuga ngo muri urungano cyangwa se muri generation imwe reka nguhe n'umwanya rwose umwibarize ndeke no kukomeza nikubira ijambo kandi rero wantumye uyu mutumirwa promesse ambere na mbere najya nkubwira ngo uri intwari usansana ku ntambwe wateye nubwo gyewe nkuko navugaga nagejeje kwitera bikanga ariko igihe kimwe buriya bizakunda urakoze cyane najya nkubaze wenda nkibanga waba warakoresheje cyangwa kugira ngo utinyuke uvuge ati ngiye gutereta Jane nta banga naryo mu rukundo nta banga ribamo rukundo iyo ruri ruruhari ruragaragara ruragaragara ya banga rero nakoresheje nta rindi nye no gukunda Jane na buryarya wenda reka nkubaze ikindi kibazo cya kabiri Jane wenda wihangayise kwinjira mu buzima nta kibazo Jane urabona wowe uri mu myaka 20 ndumva ari n'itatu sibyo ni itanu ya Jane afite imyaka wenda muri 50 sibyo ubwo urumva ako kubye kabiri wenda n'umwana we w'imfresh ushobora kuba akuruta bitewe n'igihe yenda yaba yaramubyariye niki cyabatumye uteri ntambwe ukavuga ati reka njye gukunda uyu muntu unduta
wenda na mama washobora kuba atagejeje no muri iyo myaka 50 kavuga ati wenda umuntu uruta mama wanjye nge mukunde mvwe ngo tuzabana njye ngibyo ni ibintu nta gisubizo niyumva nkubwiye ngo nta gisubizo mfite kibyo sinzi impamvu abantu benshi bashobora gutekereza icyo kintu sibyo urukundo nyine ntabwo ruguranwa kiri cyo cyose kuri isi nta nubwo rusimbuzwa n'ikindi cyari cyo cyose usibye rwo bwarwo rero kumbaza ngo kubera ikinga ndusha imyaka ngo nkaba naramukunze sinzi nimba uri kumva ibyo ndi kugusubiza ntabwo ibyo ngibyo ngenge mbishingiraho nuko urukundo ruruta byose nta kindi none se Promesse hari abakobwa hanze ahangaha muri mu kikiro kimwe bakeneye abakunzi cyangwa mwamwana nahuye banagukunda ndacyaraho ngaho niki cyatumye yenda nk'abo bakobwa ukabihorera kujya kwikundira wenda nkuriya ushaje uri mu myaka 50 urakoze cyane abo bakobwa nyine barahari ariko nimba bahari uyu munsi sabanje uhanje arahari nyine aragaragara iyo baza kuba rero mfite amahitamo yo kuba nakunda umukobwa tungana abari we turi kumwe ariko uyu munsi rero uwo nkunda nyine n'ubu kimwe nuko nawe ubwawe uyu munsi wajya kubona ukabona ruratumbagiye ukunze umuntu nawe utatekerezaga nta nubwo ari ukuvuga ngo ni umuntu mukuru cyangwa iki none se kuki umwirabura akunda umuzungu cyangwa umuzungu agakunda umwirabura ni ibintu nyine mbo bifite uko rurema yabihanze nyine abo ngabo bihangane nimba hari undeba kuri kamera akabona akavuga ngo kari agasore suka bitewe n'iki cyangwa se uriya mujama nimwihangane kabisa inkono namwe ihira igihe muzabona abanyu none se umuryango wawe cyangwa famiye yawe cyangwa ababyeyi bawe babyakiriye gute ni intambara itoroshye kuko urabyumva nawe gupresenta nyine biba bigoye ariko ntabwo bagombaga guhindura amarangamutima yanjye cyangwa se n'amahitamo yanjye none se nk'uko babivuga ubona ko ashaje gusaza ni iki se iyo wumva gusaza ubyumva nk'iki mba numva wenda tujye ku kibazo cya kane nacyo cya nyuma mbikubarezemo rimwe byose mba numva umuntu ushaje nko muri iyo myaka aba yaramaze gucura atazabyara kandi uracyari umusore ukeneye kubyara ukagira umuryango nawe ni ukuvuga ngo aramutse atabyaye wowe wabigenza gute ibyo ngibyo ariko ni ibintu mwihangiraho ntabwo kutabyara se hari impamvu igaragaza ko umuntu atabyara byagenze bite ni igihe imana iba yavuze iti iki gihe uzaba ubyara cyangwa ntuzaba ubyara gishobora kuba icyo gihe kitaranagera sibyo kimwe n'uko umukobwa akavuka atabyara sibyo uyu munsi rero mbo nkusubije nkumare ni mpungenge ari urubyaro rugomba kuvuga ari buri kimwe cyose mu buzima bwa muntu umuntu agihabwa n'imana hari impamvu imana yampaye jane ari n'impamvu yampuje nawe hari na byinshi duteganyiza kandi impamya ko ari byiza ndetse n'urubyaro rurimo Promesse ubu muri aka kanya cyangwa muri iki gihe ngiye ku bwanjye cyangwa no ku bandi ku byo umuntu aba agenda yumva bavuga yuko jane ishobora kuba waramukurikiyeho amafaranga sibyo kandi ikindi urumva muri iyo myaka afite numva bavuga yuko wenda umuntu ugeze mu myaka 50 urumva abashaje aba yaramaze gucura atakibyara bibaye ngombwa ko atabyara ntabwo wamuca inyuma ngo ubyare nko ku ruhande cyangwa umuti ubonye byanze kusereka mubaze ibibazo byose uri kumbaza nicyo kintu cyatumye uhamagara kugira ngo tugane sinzi impamvu ugumye kumbwira icyo kintu ubwo ni ubucucu kandi ni birambabaje kugumya ushimangira ikintu ushimangira urashaka kugera kuki ni kuvuga ngo oya mbabarira twumvikane ibyo ni ukwinjira mu buzima bw'umuntu mukagira gute mukarengera
sibyo kumbaza ngo itazabyara kungiriye impuhwe wingirire impuhwe kuko ibyo byose bijya kubaho nari mbizi ibyo byo kuma man ubwo nubu bwa man ubwo nubu bw'ijana ku ijana sibyo kwitora imbere y'itangazamakuru ukambaza bigaragare ko uwo bwawe nicyo kintu cyari cyakuzinduye tu oya wa urakabije ngewe oya wenda urakabije nabi mva ntubyumve nabi naguhamagaye nshaka kwisanzura ngo nkubaze kuri buri kimwe cyangwa kubyo ubuse nange nkubaze na uraza kumbaza nkubaze ku sandira urakabije kubyari ibyo numvaga nshaka ko kugushirira amatsiko wenda ngo mbisobanukirwe niyo mpamvu rero naguhamagaye mvuga ayo matsiko ntabwo nibaza impamvu ikumbwira ngo amatsiko washiraga amatsiko se kumenya ngo umugore wanjye arabyara iki cyuza kuri docteur ukazuka mupima erega buriya nange shobora kuzahura na n'umuntu ungana kuriya nuhura experience kundusha nuhura nawe ari impamvu muzamwahuye icyo gihe muzamenye kukimanaginga mu kibyazi iki umusaruro ariko ibyo ngibyo mbabara rwose unabiveho tuganire n'ibindi ye kuko aho ngaho bisa nko ntandwa ari kwinjira no gusesera mu buzima bw'umuntu okay amusore nyine wihangane ko kuba narindengere cyane nkwinjire mu buzima ariko numvaga mbifitiye amatsiko nyine kugira ngo mbimenye sawa ariko rwose mujye mwihangana nimba nibura ugiye kuganira n'umuntu muganira ibindi burya biragora kuganira n'ubuzima bw'umuntu cyane ugashaka kwinjiramo yabirumvikana kubimbazaho nibyo ufite amatsiko yabyo ariko n'ubundi ibintu byiza byose bigomba gutera amatsiko abantu sibyo ariko ngo warukabije ntazabyara natabyara suzaza umfasha byari nta kintu uzakora ariko rero njyewe ikibazo nari nifitiye washubijwe ariko nokume ntago nge ntago ndashirwa arasobanurira icyo ariko nakubajije nti jene aramutse atabyaye mu myaka ye afite wenda we yifitiye abana nta kibazo yaba afite kubera yenda mu myaka agezemo wenda tubivuge ko wenda yaracuze ugasanga yaracuze no kuvuga ngo uyu munsi nagumye mbikubwira sibyo uyu munsi ni n'abakobwa batabyara kandi mushaka uzi ko abyara iyo atabyaye suramujugunya iyo utamukundaga nibwo umuti inyuma ariko iyo umukunda ukomezanya nawe sibyo uyu munsi rero Jane yaba abyara yaba atabyara icya mbere ni uko ari ubuzima bwanjye nkaba ubuzima bwe turi kumwe se promet uriya ntago wenda biramutse bibayeho gutyo ushobora kuba nk'ikivume mu muryango bakavuga ati umwana wacu turarumbije ashatse umukecuru twari tumwitezeho abuzukuru cyangwa twari tumwitezeho umuryango nawe ugasanga muri famiye nabo ubayeho nk'igicibwa kuba igicibwa ntabwo buri muntu uwo ari wese abaho mu buzima ubuzima ubayeho ntabwo buri muntu uwo ari wese abwishime nta nubwo ariko abushaka ubu muri famiye hari abifuza kugendera muri vewiti kandi nta bushobozi ufite bwayo icyo gihe nimba ntazaba mfite ubushobozi bw'urubyaro cyangwa se ntazaba mfite kuba nabona uwo musaruro bashaka nibanjugunya aho bazanta nzahaguma ariko icyo nifuza ndi kumwe nacyo ibyo rero niteguye ingaruka zose kubizabaho byose icyo gihe ntunyuzwe se okay urakoze cyane utaza kwangiza umubano wacu wa munyarwanda oya rwose nta kibazo sawa urakoze cyane sandi aranshubije urakoze ubwo reka mbyashyire uko abinshubije hari ikintu mbonyemo promesse agusubije ukuntu mbona ibibazo bise bishira wanze kumubaza ibindi kubera kutinye cyangwa se kubera amagambo akubwiye njyewe nabonaga hari ahantu ndimo ngenda nsesera ninjira mu mwana afite igikomere mpita nca bugufi nyine ndagabanye yego ese promi nanjye icyo kintu ndakibajije kirose arakubajije mbona utangiye kurakara kandi koko nimba afite ikibazo dufata urugero nti ese promesse ni urugero afite imyaka ingahe nshobora kwimajira uko ngo ubona bati afite yakwiye n'itanu
ariko birashoboka ko imyaka yawe yinsubiza ngenga reka kwimashina rero kiroso nashobora kuba yimashina ko wenda madam atabyara kandi wenda nabyara ahubwo wenda numva wakamusubijeho kugira ngo murakarire kuko mbonye bikurakaje pe kandi sinzi nikosa kiroso ari impamvu wabaho ikiganiro kiri serie n'ikiganiro cy'ubusutwa hari igihe uganira ibintu karengera bikava mu kiganiro cyari cyiza kikaba ubusutwa mu kinyarwanda cyiza abantu nibabyumve nabi kuko niba yego nibyo kubaza bitera kumenya ariko imbaririzi ya cyane birangira yigize gute yivuyemo sibyo ariko kuba yambajije nange natangiye musubiza ariko hari uburyo ugenda ubazamo umuntu ugashiduka n'urugero wenda wanimenye ndareka mbivuge gutyo ubusu wakubaza amabanga y'urugo rwawe wayatanga bibaye ngombwa umuntu akambaza ikintu mfite igisubizo nta kugize namusubiza sandiri tureke kubeshya nje namusubiza impamvu ngewe nayo impamvu nayo mbimubajije nuko nayo nzi ko ari bubinsubizeho niyo mpamvu nayo mubajije mbo rero ihangane wakire igisubizo nago aguhaye hari ikindi se ariko ndabona unababaye urakajwe nuko akubajije cyangwa se uburyo cyari kubikubaza ku mugani wawe hari igikomere ufite runaka umuhungu ngewe sinjya nca ku ruhande iyo mbabaye ndabivuga sibyo shikiro sarambabaje akubabaje siki kuko baza ararengereye ararengereye prome iyi saha abantu bakuri iki kiganiro batubwire kiroso ararengereye nese prome reka nkubaze iyi saha nk'umutumirwa warubizi ko muri buhuri narabikubwiye afite ububasha bwo kwayakubaza ikibazo cyose afite amatsiko kuri wowe cyane ko nakubwiye ko ashaka kumuzaganira ahubwo nawe ukamubaza ibibazo by'amatsiko umufiteho ahubwo icyo yakumva adasubiza akubwira ati iki ngiki singisubiza aho kugira ngo arakare ibyo oya kurakara ni karakteri kubaza bitera kumenya niyo mpamvu rero ibyo byose nabibaje n'ubu nibyo nkimubwira rero agomba kunsubiza nk'uko namubajije ariko wanyuzwe sandiri ikibazo cyose wambaza nakigusubiza nshobora kugisubiza nabi yego cyangwa nkagira ibyo ngira ariko nkagusubiza nibindakaze niyo mpamvu rero nawe atarakara kubera ko mubajije ibyo ngibyo ok ariko wasubijwe ntago nanyuzwe neza ihanga byane ibyo ntago nanyuzwe ibyo nagusubije byane ibyo ngibyo akubanza urakara cyane uya sinkunda kurakara none se ubu urugero kiroso niwe muntu wa mbere kubajije ku mubano wawe na Jane kuki ari we urakariye buriya wenda bihe none se buri gihe mura kuri kamera cyangwa se mu maso y'abantu imwe na rimwe mbo mu buzima bwanjye arashaka kubisubiza rwihishwa oya nta nubwo nshaka kubimusubiza rwihishwa sibyo nasubirize hano ni ukuvuga ngo icyo nashatse ahangaha nabisubiza washakaga kunzimuza none ntabwo ari ukuzimuza ntabwo ari ukuzimuza oya ntabwo ari uko ngiye nuko narinzi kuri bunsubize prome n'umufate nabi rero umuvandimwe yakubazaga nabifate nabi nta mutima mubi nanjye yihangane yihangane kuba namurakariye ariko ni nabyo umuntu uwo ari we wese reka tubyakire utyo basi ibisubizo byawe nibyo hanyuma vice versa baza kirusona ibibazo ushaka cyane ko wambwiye ku munsi ndebe ko nawe ajya hakarakara nk'uko wari urakaye ubwo rero murakoze munaye mu mutego ariko nta kundi ndamubaza ariko njye simubaza byinshi umbaze ibyo ushaka rwose ntabwo mubaza byinshi umbaze nta kibazo ntabwo ndi bukubaze byinshi none se kiro nigeze mbona urukundo rwanyu n'iki ariko aho nakunze kureba aho nakurikiye cyane nigiye wateraga ifi kiriya gihe imyiteguro wari ufite ugiye gutegura ivi gutera ivi wumvaga umeze ute mbere y'uko uhura n'uriya mukobwa sha buriya rero hari ikintu bita ntuza wenda niba navuga ko ari surprise hari surprise noneho wiyumvamo wowe atari ikoreye undi hari surprise wiyumvamo wowe ku giti cyawe numvaga ari ibintu biribuze kuba nk'ibyishimo cyane muri njyewe nimara kwimwambika ko numvaga hari indi ntambwe mba nteye yiboneye ngiye kuyambika kandi numvaga ko biriya byambayeho akayanga numvaga sinayimbyiteze sinumvaga ko byabaho
kiro wari witeze ko ari bu nabyita indobo sinzi unyuze kunyihanganira nangirije jambo ndarikoreshe wari witeguye ko ari bwa nk'imeto ari bumuhe no ntago nari niteguye yuko ari buyange mu mutwe wanje harimo cyangwa ku mutima wanje harimo yuko uwo munsi ari uw'ibyishimo ibyo kubabara ntago nta byari bindimo amaze kugukorera biriya bintu TV akanga ko umwambikira meta wabaye wumvise umeze ute ubaye gute cyane ko nabonye nyine agasaro kari kari turagashimira kuba karabitugejejeho byose imbangukira gutabara rwose wabaye ute cyane ko wari ubizi ko itangaza amaso sinzi nimba ari bo bagutunguye cyangwa se wari wabatumiye nka surprise hari imbere y'itangazamakuru ubizi neza ku isi yose iri kukureba muri we wumvaga umeze gute bitari ibanga njyewe bitari ibanga njyewe niyo mpamvu nahamagaye Gasaro kubera yuko nari niteze ibyishimo kugira ngo tubisangize n'abantu bose n'abadukurikiye bose abakurikira Gasaro ni nk'isi yose ko ikurikirwa n'abantu benshi numvaga ko ari ibyishimo tugiye gusangira twese noneho bikimbaho numvise ari nk'ijuru ringwiriye nararebye si nkabona sindi kureba nkumva ndi kurota mbifata nk'inzozi bimbere ibintu birebere cyane nyine nanjye ntabwo nabyumvishaga ariko hagati aho nyine narababaye ndababara ndagenda mpita njya kuryama ibintu byose nari nateguye bimwe ndanagenda ahubwo nibyo twari twatse bitewe n'ukuntu byari binameze umusore umwe twari turi kumwe niwe wabyishyuye nyuma amafaranga akuye amusubiza bitewe n'ukuntu nari mbaye mu mutwe nahise nirukanka mfata moto ngenda ntahanjya mu rugo wihangane none nyuma ya biriya byose ni ikihe cyizere ufitiye abana b'abakobwa biraza kukugaruka uraza kungarukira nyamara uraza kugarukira ni ikihe cyizere ufitiye abana b'abakobwa nyuma y'uko bonye uriya mukobwa gukora ibintu nka biriya kandi yego abantu si bose ariko hafi ya bose bahuza amakarakteri ya icyizere kijyanye n'iki cy'igitsina reka mvuge cy'abakobwa wahemukiwe n'umukobwa ese uyu munsi ufite inzozi zo kongera gukunda undi mukobwa utandukanye n'uriya ni ukuvuga ngo ahubwo wari kumbaza ati ni ikihe cyizere uzongera kugira umukobwa muzakundana muzongera mugakundana cyangwa mugakundana kuko uvuze ngo icyizere bagira abakobwa bose uvuze ngo icyizere bagira abakobwa bose ubwo se ntibyaba n'ibindi okay njyewe reka nkubwire umugore mwiza umuhabwa n'uwiteka uriya wari wamuhawe n'iki Gasaro TV.